Rya mbere, kuba umwe, kuba umwe bivuze ko tugomba gufatanya, bihereye kuri twe bw'abanyamuryango, guharanira kugarura no kurinda ubumwe bw'Abanyarwanda, guharanira kuba umwe, bigatuma n'aba bandi bakwiza ingengabitekerezo ya jenoside. Bamwe ndabizi mujya muturakurusha bati: "Kuki Ingabire akorera ibintu mu Rwanda mukamwihorera?" Agnes Uwimana, William Ntwari, Bicahaga n'abandi mukabihorera. Ntabwo bariya bantu tubihorera, ntitubihorera, ahubwo u Rwanda rwashyizeho itegeko. Hari amategeko menshi, ariko hari itegeko rirebana n'icyaha cy'ingengabitekerezo ya jenoside kigena ibiyiranga. Bariya abantu bazi ubwenge buriya mu magambo avuga, bavuga amagambo bazi ko ari mabi, bazi ko ateranya abaturage n'abaturage bayumva, ariko bagasesengura uko itegeko rimeze, bakirinda kugera ku murongo w'icyaha. Bisaba rero RIB gukomeza kwitonda no gusesengura kugira ngo tuzarebe igihe bayobera, noneho nayoba akarenga wa murongo w'icyaha, icyo gihe inzego zibishinzwe ziti: "Ok, wowe noneho ugeze aho dushobora kukujyana mu nkiko, icyaha dushobora kucyerekana n'umucamanza adashobora kukijijinganyaho." Mujye mubyumva rwose, niyo mpamvu kandi tuba tunagira ngo twerekane ko RPF ni leta igendera ku mategeko, yemera uburenganzira bwo gutanga ubwisanzure. RPF ni leta igendera ku mategeko. RPF uko ari ishyaka, uyihinduye leta gute? Wakigoryiwe, igicucu, igicucu. RPF ni leta igendera ku mategeko. Leta ngo RPF ni leta. Umva rubyiruko, rubyiruko, reka mbaze mbasuhuze, mbasuhuze cyane. Nitwa Sylvie Mukankiko, ndabaramukije muranzi, nubwo hari igihe musigaye mumara iminsi tutaganiriye, ariko ntibahobeye yambiye. Mukomere cyane. Abari mu Rwanda ni kwa kundi, nta cyahindutse, nta cyahindutse, ni pinya, ni pinya, ni pinya. Abari hanze namwe ndabashuhuje, mwebwe muri yizi mufite uko mubayeho, mufite uko mubayeho, haba ku mubiri, haba no mu mutwe, mufite uko Imana ibagenza. Abari mu Rwanda bo rwose niko bimeze, bayobowe n'ibigoryi. Ndabivuze kuva kera, bayobowe n'ibya Bizimana biyobowe minisiteri ngiye nise Minububwa. Ntabwo ari Minubumwe, ni Minububwa, Minububwa, Minubwakazi, nuko bimeze. Banyarwanda rero, nagira ngo maze mbabwire ikintu kimwe: mukure abana mu nzira, mukure abana mu nzira. Mbere yuko niba utararenga ahangaha ngeze, ukumva uri umurokore, ukumva uri umuntu ngo witora cyane, ngo udashaka kumva ngo uko Inkotanyi ngo mu Kanyarwanda Inkotanyi, hita uhagarikira aha ikiganiro wigendere. Ndabikubwiye kuko ubu ngubu ngiye kurwana n'Inkotanyi, kandi turwanisha byose, n'ibitutsi bizamo, n'ibyo byose bizamo. Hita ufunga ikiganiro wigendere, ndakubujije, ndakubwiye. Kamaze gushyiramo akabyutso, nakore kamaze nshyiremo abanyura amatwi ngo izi ndirimbo ngo zishyiramo ngo zizaba ikindi, ngo zikangurire Abahutu kwica Abatutsi. Aha buriya zakanguriye na FPR kwica ba Kizito na ba Rwisereka na ba Karegeya na bande bose, no kurasa ba Nyamwasa, Abatutsi bose bapfuye. Bikiri nibo bakanguriye kubica. Okay, nta kibazo. Reka rero twumva akarere abanyuramutwe nyuma turumva akabyutso. Mwabaye imena mubimburira ingabo, ntimwatinye ibwamariho rwari rukomeye. Ha. Impamba mwari mufite, nta modoka mwagiraga, mwitahiye kuzahura u Rwanda. Baparimehutu ye, nizere ko wagiye wowe udashaka ngo udashaka kumva ko ntukana n'Inkotanyi. Ubushize narababwiye nti niyo ngiye kurwana n'Inkotanyi ukaza kwivanga mu rugamba, bishobora kuguhitana. Nuko bimeze. Kuko iyo uri ku rugamba, turi ku rugamba. Niba wumva udashaka kurwana urugamba, udashaka kurwana Inkotanyi rwose, niba wari wakomeje, hita uhongera uhagarara, ufunge rwose ikiganiro ukandeho wo kubyumva. Icyo cyo ni uko Inkotanyi ndwana nazo ziranyumva, n'ibigoryi byose ndwana nabyo biranyumva. Bo rwose ntabwo bashobora guhagarika ikiganiro cyanjye batakirangije. Wowe wigira umurokore, ukigira ngo Bikira Mariya, ukigira Yezu, ukigira Pawulo, ukigira Aburahamu, ukigira bya bindi byose, ukigira umurorijiyo, umukarisimatike, umurokore, umubiki, ndakubwiye ngo kuri chaîne yanjye vaho, ntuzagarukeho, kuko ubu ngubu turi muri icyo bita tamoro nyine y'urugamba. Urugamba hari aho bigera, nakomeje kubasobanurira kuva kera ko hari aho bigera hakaba période, hakaba igihe cyo nakwita cy'amahoro, kwa cy'ubwitonzi, cyo kuba umuntu yitonze. Abantu ubwo abasirikare kwa kundi abasirikare bicara bakagabura, bagateka, bagatorana inda zarabishe, abavurwa bakavurwa, abagira gutya na gutya. Tumaze imyaka myinshi ku rugamba, tugeze aho noneho tuvuga tuti: "Reka tutangire twongere twisuganye, dukore, dukubitire rimwe icyarimwe." Noneho tuzajya dukubita, noneho nta mikino igiye kuzamo. Iki kiganiro rero nagikoze kubera ko maze iminsi mbona nyine mwivuruguta, muganira, muvuga, mugira mutera ibiganiro byinshi cyane, ngira numva ntabwo mwicaye, turi ku kazi. Niba mubabwirane ntuza, igihe kigiye gukurikiraho ntabwo ari icy'abana n'abagore n'abarokore n'iki byose. Nawe babwiye kuva kera nti: "Mukure abana mu nzira, mukure abapadiri mu nzira, mukure ababikira mu nzira, mukure abakecuru mu nzira, mukure abasaza mu nzira, mukure." Uru rugamba ni urw'abasore bafite imbaraga, niko bimeze. Ubwo rero niba utari wakomeza, gereza aha, kuko ngiye kwikubitira inyana y'imbwa iri hariya yitwa Bizimana, Bizimana, Bizimandwa, Bizi ibipfuye amaso byose, munyomoze ibintu arimo abeshya muri iyi nama ya FPR. Rero ariko reka mbanze nsuhuze umuseguri hano haruguru witwa Olivier Gatete. Reka mbanze gusuhuze wa nyana y'imbwa we, nkubwire nti: "Uri akagoryi, uri akagoryi, uri n'agacucu." Kumeze nk'uwavutse wa nanjye mvuga ngo nanjye kubeshyira abana bavutse batuzuye, kuko hari abari bazima bakura neza. Uri ikirambu, nyoko yarakuramburiye vuba, nta kindi nakubwira. Ntabwo nzongera kukuvuga mu izina, nzongera no kukuvuga. Uri ikirambu vuba, kamaze wavutse uri icyo bita débile, nta kundi. Voilà. Reka bamwerekanye mu nzu. Ninde wanyirukana mu nzu yanjye wakigoryo? Ninde wanyirukana mu nzu yanjye nigure ha mayibobo, mbesire, icucu? Rero ngo mangire ngo musenye rero ngo mukanya ngo tumuvuze ngo tuvuze ngo bamwirukanye mu nzu, ngo buriya ngo ibiki n'ibiki, ngo buriya ngo abantu bamwanga, mukavuga ibintu ibigoryi by'ubugoryi gusa, ucucu. Wowe komeza ukore unkoreho ibiganiro we, komeza ubigwize, ubigwize. Umva, buri munsi ujye unkoraho ikiganiro rwose, nta kibazo. Ubigwize cyane, tubirunde we. Nzavuga ko tuzabikoze. Ubwo rero banyarwanda, n'izindi nyana zimwe zose zimwe zimvuga ntacyo, ahantu hose zindiraho amaviews, zivuga ubusa, mpfobya jenoside yakorewe Abatutsi. Nababajije, mwamusega mwe, Abatutsi muvuga ni abahe? Mvuga ko batapfuye? Abatutsi muvuga ko mpfobya ko batapfuye ni bande? Ko kabese mutari mudahari, mwamihirimbiri ha ngo natukana harya. Kubita imihirimbi ntabwo ari ukwatuka, kure nuko muri yo muri mara gapfaga jenoside yakorewe Abatutsi, hasigaye ikibazo cya jenoside, amacakubiri. Abatutsi bapfuye nigeze mpakana ko bazamukosha na Mukakarara na ba Uwiringiyimana aga ni wa Nyirigira bo ku Munini wabo wa Bereta? Nigeze mpakana ko bapfuye? Mwabikora iki? Nigeze mpakana ko Abatutsi bo ku Karoteri bapfuye? Nigeze mbihakana? Ahubwo ko ari njye unabarira kubarusha, mwabimara koriki. Nigeze mpakana ko Gatemba atishwe? Atishwe nawe agataga mu musarani, niba bihakana ntagahambirwa cucu. Nigeze mpakana ko Mahoro Meza Immaculée bamwikiye ku Kibisabo? Ntabwo aribyo babivuze. Ubu ngubu ingegera zamwice ntabwo zirirwa zinuka za hariya mu Bushiru. Ntabwo aribyo babyanditse, ntabwo aribyo banditse ibitabo bwa mbere. Mvuga nti Inkotanyi z'igitera muri 90, ingegera ziriya ruguru mu Bushiru zaza muri dortoir zica abana b'Abatutsikazi. Nta rundi wabatinyutse kubivuga n'ababirokotse ko mbazi, bana abakobwa ko bashaka gutinya kubivuga. Ekorye nka jenoside yakorewe Abatutsi, Abatutsi baheze. Ese Abatutsi bavuga ni abahe? Abo duhakana ndetse niba mufite ubundi bwoko bwende bwabayeho mu Rwanda tutazi, tutamenyereye, cyangwa se mwabyaye ubundi murangije murabwica, burazima burundu. Abatutsi se ba Claudine Mukampeta nize muri ibigoryi, muri ibicucu, muri ibicucu, muri ibigoryi, muri ibimara. Nzabisubiramo inshuro 1000: muri ibigoryi, muri ibigoryi, muri ibigoryi, muri ibigoryi. Ntakana jenoside yakorewe Abatutsi ntagera kuri Twitter mubibwira Abadanwa. Aho mwabigoryi mwe wandikiye nk'Umudanwa, nkuriya depite w'Umudanwakazi waje mu Rwanda, ukamwandikira uvuga ngo mukajya gapfobya jenoside, ubizi neza ko ibyo bintu ngo mwabindeze biruta agatanga raporo hano muri Denmark, polisi ya Denmark ikahasura, abayobozi ba Denmark bakahasura, bigafata ubusa. Ugomba mwumva mutari ibigoryi, ahubwo munyamamaza, ahubwo muratuma abategetsi bose ba Denmark bamenya nuko bemeze. Mukomeze munyamamaze, munyamamaze cyane rwose. Wala he nta ngenda nabwiye ko nziyicarira hasi, nicarire hasi niturize, ubundi munkorere akazi. Nta n'uwo nzongera kwirirwa ngira ikintu nkora. Mwanyereke kuri Twitter, mu ntaginga ahantu hose, kugira ngo Denmark n'utarunze n'umudepite wo hasi utarunze wo muri ziriya za Ireland ntahe hose amenye Mukankiko Sylvie. Wala mwabikora iki? Erega muri ibicucu, nuko mbavuga ntimubyemere. Muri ibimara, muri ibicucu. Iyo ntaginze ukantagigana n'abadepite bo muri Dansk Folkeparti, cyangwa se bo muri Radikale Venstre, cyangwa se bo muri Socialdemokrate n'iki byose, ukantagingana nabo, bahita babona uriya ninde? Uriya mukobwa ni Mukankiko Sylvie. Komeza unyamamaze. Igihe nikigera mu minsi iri imbere, ibyo nzakora basaba abanzi. Voilà. Kabyutse kari hano. Mbega ibigoryi we, mbega ibimara we, hewe we, muri ibicucu karatukara kare ngo uduke kuri nyoko Bizimana, wowe kuri nyoko nako nyoko ngo yapfuye ukiri agahinja, ngo wonswa n'umuntu w'Umuhutu, urangije uramwihakana. Umuhutukazi kiga kivuga ngo Abahutukazi, ngo kivangura amaboko, kandi Abahutukazi nabo bagihaye. Iyo bataguhebeye ntiba wapfuye wagahabwa ukicwa n'ibinyoromo. Misega iyoboye u Rwanda, ariko igihugu cyo kireberwa n'ibigoryi, abazima baba bashize kabisa, ibigoryi bikayobora igihugu. Hariya mu Ndorwa, hariya mu Bunyambere, kugira ngo bazabone uko bakwica. Afatwa n'ibi nta rumwe n'ishaka ari hagati ya bene Sebahinzi. Ubuhoro ku Rwanda, ubuhoro ku barutuye, ubuhoro ku muryango mugari wa Sebahinzi. Maze bijya abayoboke mwana wa mama, ukambwira imivano n'umwijyane. Maze bijya abayoboke mwana wa mama, ukambwira imvano y'umwijyane muri bene Sebahinzi, muri bene data bagiye kumarana, ukanshakira intsinzi yatsindira amacakubiri ari hagati ya bene Sebahinzi, agaragaza amahoro mu Rwanda. Araseka, araseka Mutabazi Moise mwene Sebahinzi, agira impagarike ntatinyuka, si ibikenyeri, si ibyeza bugingo, si inyama nyamunsi. Mutabazi ntafatwa n'ibi nta rumwe n'inshira kari ntasamwe n'umuzimu utera tubizisha. Naraziraguye mu Basinga b'abantu, naraziraguye mu Beza n'Abasiga abantu, naraziraguye mu Babuyane n'Abagesera, naraziraguye kwa Rurenge nyir'itahetse n'itara rya bisigaye mu kibiri ntibayiwe. Naraziraguye ndagura umuhutu mashira asabwa hari i Nyanza, mubwira ko umukobwa wamushinja atari umugore gusa, ko ahubwo ari na se, kugira ngo bazabone uko bamwica. Yanze kubahiriza ibyo namubwira, bose bashira ku icumu. Yarazira kwenda kurira Nyaruzi rwa Haramanga mu mukindo wa Makwaza. Yarazira kwenda kureba Inzari Nyagakecuru hariya mu bisi bya Huye, mubwira ko yanura muragira ari umutwe bashaka. Bwarakeye baramwivugana da. Bamugize iwe rwose. Yarazira kwenda kurira Gisore Rusiti yabonaga hariya mu Bunyambiriri. Ndakurandagana umuhinza w'ukuzi n'ubusozi. Narazira kwenda mu Yewe, ubwo rero ngo habaye inama ngo FPR Inkotanyi ngo ni leta, wakagira Imana we, ngo leta ya FPR, ngo FPR ni leta. Rubyiruko rw'u Rwanda, urubyiruko rw'u Rwanda, baba bavuga ngo barabigisha, ariko nizere ko muba mubyumva. Twarababwiye ngo mujye mwiyumvira amateka, mujye mwumva amakuru yacu yose, abavuga bose bose bose, abantu bakuru, abakuru bose bose n'ibigoryi n'ibiki byose mubyumve, nimurangiza mwikoreremo ibyanyu, mwishungure niba mufite ubwenge, mwishungurire niba mufite ubwenge. Uriya ngo menya ubumwe aravuga ngo FPR ni leta, FPR ni leta. Leta muzi icyo ari cyo? Leta ni, ubundi leta ni État, nk'uko bavuga Etats-Unis d'Amérique, ni leta zunze ubumwe nyinshi cyane zikunga ubumwe zigakora Amerika. Noneho rero iyo leta iyo zibaye nyinshi nyine muri Amerika zikunga ubumwe zikora igihugu cya Amerika, leta Etats-Unis d'Amérique. État ni leta, nuko mu Kinyarwanda babigize leta, babigize ngo leta, bikaba ni État mu Gifaransa, ni Igifaransa. Niyo mpamvu Abanyarwanda nyine bareranjaga kera, bakumva ibintu umuzungu yavuga ngo État, bagahita bavuga ngo ni leta. Leta, État, murebe mu Gifaransa, nako murebe murebe mu Cyongereza niba aricyo muzi cyane, murebe État icyo bisobanura. Ni E na T na A na T na none, Etats-Unis d'Amérique, mubirebe. Ubwo rero uriya muvuna muheto ngo ni Bizimana, ngo uyobora ibintu bubwa, aravuga ngo FPR ngo ni leta. Mwabyumvisha rubyiruko? Ni ubumwe arivugira ngo FPR ni leta. Mujye mwumva byose niba mushaka igihugu cyiza, igihugu kizabageza kure mu myaka izaza. Niba mushaka igihugu cyiza cyane, mujye mushungura, mubyandike ibyo byose, ubuntu bwose mubwandike, mwumve bariya bose, mwumve abariya ba Ingabire arimo avuga ngo bazabafunga, ngo nibagera ku murongo ngo bazabafunga cyangwa se ngo babice. Mubumve bose, abo ba Bicahaga, abo ba Nyesi Nkusi, ziriya mbwa zose zo ku kwezi, ziriya zo ku mubavu, zo kuri mubavu, yakagira Imana baramufunze. Biriya biganiro byose bagiye bashyiraho mubyumve, ziriya zo ngo The Future TV, bariya baniga bose, ngo ba The Voice, ba ki byose, ziriya mbwa zo kuri Simbi, za Rushyashya, byose mubisome, munabyumve, mwumve byose, ntihagire na kimwe musiga. Hasigaye mujye mwumva nyuma, nimugira Imana namufite ubwenge, muzavuga muti: "Eee, ariko ibi birashoboka? Eee, ariko kuki byashobotse? Eee, ese ibi ngibi uriya biriya yavugaga, tubirebe, tubicukumbure. Ese biriya twabisoma mu gihe gitabo? Ese biriya twabikura hehe? Muri biriya twabivana he?" Mubyumve byose, ntihakagire na kimwe musiga, sibyo? Ndababwiye bana banjye, ndababwiye, narababwiye nti nzabaraga gukunda igihugu no kugikorera no kukiraga abana banyu muzasiga ari kizima, nta bugoryi burimo, nta bwicanyi, nta bujura, nta bugegera, nta bumara, nta amaso byose, igihugu kigendera ku mategeko, igihugu gikurikiza amategeko, igihugu kirimo demokarasi, igihugu kirimo amahoro, igihugu kirimo ubwisanzure, nka bimwe mubona i Burayi, nk'uko mubona i Burayi, nibyo tuba tubabwira ukuntu inaha bimeze. Ntawapfa kutuvogera, kandi abazungu nabo kugira ngo babigereho byafashe imyaka myinshi iruta n'iyo hari twebwe tumaze turwana. Rwose byafashe imyaka myinshi cyane kugira ngo bagere kuri ibi bihugu bimeze gutya. Namwe rero twebwe tuzasiga bidatunganye, ndabizi, ntabwo tuzapfa bitararangira. Namwe mushobora gupfa bitararangira. Ndababwira urubyiruko rufite imyaka 18, 20, abo muzasiga wenda bo twizere ko muzasiga igihugu mushyizeho umusanzu wanyu, mukazagera mu myaka 2100 u Rwanda ruri igihugu kizima rwose, nko muri ibi ngibi by'inaha ngaha. Urumva, uretse ko nabo mbona byabananiye, batangiye kurwana, ariko ni umurengwe, amafaranga yabanye menshi, ngo baragira ngo babone uko bayagabanya, ariko bavuze, ariko bo bizabagora kubera ko n'imbeho zabo ntabwo badashobora kugera. Ubwo rero abo bose mujye mubumva, nibyo nababwiraga. Nimurangiza mushungure, niba umuntu uvuga ngo uvuze ngo FPR ni leta, ni leta, ntavuga ati ni ishyaka. Ni ukuvuga ko FPR nyine nicyo gihugu, Kagame niwe mwami, nk'uko yabivugaga mbere ngo Nyagasani, ngo iki n'ibyo gutega Nyagasani, ngo ni Imana, ngo ari Imana y'abaturage. Umuntu ari Imana gute mwawe wakigoryi? Ha bizima, bizimbwa, uri bizimbwa, nta nubwo uri bizimana, uri bizimbwa. Uyobora bizimbwa, uyobora minububwa, wara bizimbwa, uyobora minububwa, nuko bimeze. Uri ikimara wowe, ni wowe shefu w'Imana twese mu Rwanda rwose, ni wowe ubihagarariye, ni wowe ubiyobora, nta kundi. Minububwa uyobowe na bizimbwa, wara setu, nta kundi. Iyo uvuze ngo umwami, ngo rwose ngo abaturage ngo baramubaga, ngo bamwita nyakubahwa, ngo bamwita umwami, ngo bamwita Nyagasani, ngo ari byose, wigisha ubumwe, ubwo ibyo bintu bibiga bite koko? He? Cya kiganiro rero yashyizeho ntimuzacyumve kubera ko n'ubucucu. Mbumvishije agace kugira ngo nyine mbumvishe aho avuga ngo leta ngo ninuza, ngo leta ngo FPR ni leta, kugira ngo muhiyumvire honyine gusa. Nimushaka murekere aho, mwenda ntibugire ibindi mwumva. Kuvuga ngo FPR ni leta, eta ni ukuvuga igihugu cyose, ni igihugu cyose. Ni ukuvuga ko FPR ni igihugu, kwa FPR ni ishyaka. Ni ukuvuga ko FPR niyo nyine barabyemera ko ariyo iyoboya, ni ishyaka. Njye nabwiye ko FPR ari akabutike k'abazungu gakorera mu Rwanda, voilà. Ni akabutike k'abazungu babitsemo amafaranga, abone bakayafatira igihe bashakiye, bakaza kuranguramo ibyo bashaka mu Rwanda, bakaza ni akabutike kambatse ibihugu gakorera bateretse muri Afurika yo hagati, mu gahugu kitwa u Rwanda kera, voilà. Nta nubwo u Rwanda rukibaye igihugu, cyararangiye, barakigurishije. Ni akabutike, ni akadukuru. Ubu FPR ni akadukuru kambatse ibihugu. Ubwo rero kiriya gicucu cyatangiye nyine kivuga ukuntu ngo abazungu ngo baje, ngo bazanye amacakubiri mu Rwanda. Ariko wakigoryiwe, iyo uhagaze aho ngaho i Geneve mu bazungu, ushinja abazungu ko bazanye mu Rwanda, uvuga ko muri ba Nyesi na ba Ntwari na ba Ingabire, ubwo abazungu nibo barimo bagutegetse kuvuga ibyo? Noneho ha ko babaruhiyeho, abazungu baraza baradutandukanya, bazana amadini, bazana ubwoko, basanga twunze ubumwe, basanga Abanyarwanda turi abantu, turi umwe. Abanyarwanda, ijambo hutu, tutsi, twa ni abazungu barihimbye. Iryo jambo ni irifarama cyangwa ni iribiri cyangwa ni iridage, ku buryo nibo barizanye mu Rwanda, bakabita abahutu, bakabita abatutsi, bakabita abatwa. Ntabwo basanze biriho, nibo babibise. Ariko muri ibi bigoryi, ariko di ngo rwose ngo intambara, ngo ubwicanyi bwazanywe n'abazungu, ngo na Parimehutu. Wagicucuye, ku Rucunshu Parimehutu yari ihari? Mabere ya nyoko, ku Rucunshu Parimehutu yari ihari? Mwicana, mwamaranye, Abanyarwanda bicana ku Rucunshu, Parimehutu yari yakavuka? Kuvuga ngo Parimehutu ngo yazanye ubwicanyi mu Rwanda, gicucu, ku Rucunshu Parimehutu yari ihari? Aho bariya bose bicwaga mbere y'uko abazungu baza, wenda ku Rucunshu abegera bagenda bicana, Parimehutu yari ihari? Ejo bundi mwanize Kizito, ni umuzungu wamwishe, ni abazungu bamwishe. Abazungu b'abatekinisiye mwerezaga mu Nterahamwe baza kwica abaturage, ni abazungu babikoraga. Ya mabariyeri Interahamwe zashyiraga muri buri serire cyangwa se muri buri mudugudu cyangwa se ibiki n'ibiki, ni abazungu bageraga bagatera ibiti bagashyira hariya. Mwavuze ko muri ibigoryi, Abanyarwanda muri ibicucu, mwicara ku giti cyanyu, ntimubishakamo mubigerekaho. Nabwiye rero ni ibyo bituma babyita projection, yuko bya bindi byo kubura ikigoryi mu mutwe, ikintu cyose kikubayeho ugashaka uyu ukigerekaho. Ubugoryi bw'Abanyarwanda, ubwicanyi, murabigera ku bazungu kubera murabigera kuri Parimehutu. Parimehutu bagize iti Parimehutu, Kayibanda araza azana ubwoko, abazungu bashyiraho Kayibanda, bashyiraho Parimehutu kugira ngo bakomeze bice abatutsi, bice abatutsi. Wakimara we, iyo uvuze abantu bishe abatutsi, ntushyiremo Bizimungu pasiteri, ari we wari uhagarariye indatwa, niba ari indatwa, niba ari ibigoryi by'ibyo byose byicaga abantu abatutsi muri 72 na rimwe na n'iki byose, na Habyarimana ntumushyiremo, ari we wari uhagarariye izo ngabo zicaga abatutsi. Kuki utabashyiramo ukavuga Kayibanda wenyine? Bizimungu pasiteri yicaye i Kigali, mwamugize perezida, muramwihorera, ntawe umurega, ntimunamuvuga. Ari wowe wishe Abatutsi bose, ari wowe uhagarara itsinda ryicaga Abatutsi, kuki mutamushyira mukaberereka, mugafata byose mukamushyira ku mutwe wa Kayibanda? Kayibanda se Kayibanda niwe wagiye kwica Abatutsi niwe wagiye kwica Abatutsi muri 11, ntabwo ari biriya bigoryi bya Habyarimana na bya Bizimungu na biriya byose biriya bigoryi byose byakoze kudeta. Harewe Kayibanda rero, noneho nawe mugiye kuvuga ko ngo Habyarimana ngo yiyishe, ngo yateguye jenoside yarangiza agapfa. Mugiye kuvuga ko na Kayibanda yiteguye kudeta, ariko muri ibicucu. Baramwishe, none ngo ni ariko data, ariko Mana koko, ariko u Rwanda ruyoborwa n'ibigoryi. Imana niyo yatwibagiwe kabisa. Wa mugani barayashe muri jenoside. Ariko se jenoside ko yabaye n'ubundi, hari yo yari yagiye he? Ariko se ibi ni iki? U Rwanda ruyoborwa n'ibicucu nk'ibi koko, rugahagarara imbere y'abantu, ibindi bigoryi nabyo by'ibidigi bigakoma amashyi. Ariko se ibi ni iki, mwana y'u Rwanda? Rurimo rurindagira ngo MRND, ngo rwose ngo bashyiraho ishyaka rimwe, kandi n'ubundi ni ishyaka rimwe rurimo rurindagira ngo niyo leta, ngo FPR ngo ni leta. Rwagira rukavuga ngo Parmehutu ngo yayoboye yonyine, ngo MRND nayo ngo iyobora yonyine. None se FPR iyoborana nande? Abo bantu mwicaranye aho ngaho muri iyo salle wakigoryiwe, ntabwo ari Abatutsi gusa bo muri FPR? Ntabwo ari ivangura murimo mukora, ngo abana ngo Parmehutu noneho ngo yigisha Abahutu, ngo yigisha Abahutu gusa, ngo birangije ngo MRND nayo ngo ingizana ngo ikomeza ya ngengabitekerezo ngo kwigisha Abahutu gusa. Abahutu biga muri ayo mashuri meza mu Rwanda ni bangahe? Ni bande bafite akazi? Ubwo bukobwa mujya muri za minsi ntehe hose, ntabwo ari Umututsikazi gusa, hari Umuhutukazi ujyamo ntiyagiyemo, mukamwita ngo ingagi Josiane, mukamutangira kumuvuga ngo ni ingagi n'iki byose. Arewe, Abanyarwanda muri ibigoryi muri rusange, mwe ntakagira uwitana ba mwana, muzana ibintu by'ibicucu. Abanyarwanda wenda urubyiruko wenda ruzamenya ubwenge, ariko abandi babaye kera ku ngoma ya cyami kugeza kuri FPR n'ibiki byose, muri ibi bara ntabwo nzatinya kubivuga. Nimushaka muzankoresha icyo mushaka. Icucu koko, bikabakoma amashyi, birindagira, biseka, bigira gute vurera? Ariko se rurahundara nk'urunguru, rugabo n'ibibyanwa bimeze kuriya, rukoma amashyi, nta n'isoni. Bavuga ubugoryi, baravuga ubugoryi, bakoma amashyi. Wa gicucu we, Nta soni. Abazungu bazana abapadiri bera, bazana za kiliziya, ariko ubundi babashuka mureba. None se ukuvuga ngo bashutse abantu, ngo bashutse, ngo Abaparimehutu ngo bakora jenoside, iyo abo bantu Kizito bajya kumwica, abo bantu barimo kwica abo bana babarirwa mu rengero, Kagame iyo yahagararaga akavuga ngo barasa abantu ku manywa y'ihangu, n'abazungu babaga bamubwiriye. Ntabwo ari ubugoryi mwivukane? Iyo mvuze ati tuzabarasa, umwana ucitse tuzabarasa ku manywa y'ihangu. None se uyu kuri uhagaze aho ngaho i Geneve uri kuvuga ngo muzica ba Nyesi na ba Victoire Ingabire, ngo nibarebe umurongo, ngo ntabwo muba mwabaretse, nabyo muzabigira n'abazungu bari kugushuka. Noneho ngo n'abazungu bari kugushuka ngo uzabice kwa n'abazungu baba bafite mwice Kizito, mwice abana n'abana bose babarirwa amarengero mu kirere, amajosi y'abana ba Ingabire bose bariya bamukoreraga baburirwa amarengero bose, babure bariya abantu bose n'abazungu baboshya kwa, nabyo muzabiterega ku bazungu. Ni na ntuza na Biruta ukora raporo ngo yo kumfatisha, akorera muri Denmark mu bintu by'ubugoryi, nawe muzavuga ko abazungu bamwoheje. Ahubwo se abazungu batari abantu beza, ubu ntabwo baba mwatwishe benshi. Abazungu ni abantu beza, abazungu ni abantu beza, bubahiriza uburenganzira bwa kiremwamuntu 1000%. Nta kibazo dutwara, nta kibazo ushobora kudutwara. Niyo mwakora iki, umva, niyo mwakora iki, baduha abapolisi baturinda ibigoryi byene wacu by'ibinyarwanda by'ibicucu, bakaduha sécurité, bakaduha byose, bakavuga bati ntawe uzagukoraho, ntawe ugomba kukwica, ntawe ugomba kwicira muri iki gihugu. Urumva, nahagira nubona ikintu ukeka wenda cy'uko cyakugiye nawe, ujye uhita uhamagara polisi vuba vuba ihita ihagera, bakabitubwira rwose ku mugaragaro. Urumva? Ariko izi nyana z'imbwa ngo ni ibintu bumwe ngo zifite uburenganzira, ngo nizo ziyobore neza, ngo zishaka ubumwe bw'Abanyarwanda. Ubumwe bw'Abanyarwanda gute? Muduhiga no muja mwirirwa muntuka. Ariko se ubumwe ndetse namushaka ubumwe wenda niba ari ubumwe bw'ibigoryi bwo bwose mwabugezeho rwose, muteranira muri salle mugakoma amashyi, mukaririmba, mukagira gute. Ibyo byo rwose mwabigezeho cyane. Ariko rero ubumwe bw'Abanyarwanda beza, bazima, buganisha ku gihugu kizima, ntabwo murabigeraho, nta nubwo muzabigeraho vuba, kuko u Rwanda rufite ibicucu byinshi kurusha abazima. Ibigoryi nibyo byinshi, voilà, nibyo byinshi, n'abicanyi nibo benshi, n'abanyabwoba nibo benshi. Kandi ibyo bintu iyo bihuye bibyara agatogo. Hey. None se ariko si biri iki koko? Rwose Kayibanda, umva, narakubwiye ngo hari ibintu ugomba kureka kwibagirwa, nk'uko wibagiwe rya bere ry'Umuhutukazi wose. Nyoko we ntabwo wigeze umumenya. Parmehutu na Kayibanda ubisibe mu mutwe wawe burundu burundu. Wasukamo vino, wasukamo essence, bigashya byose, ubwonko bugashya, ibyo birakureba uko uri gushaka, ariko ubyibagirwe, ubyibagirwe. Parmehutu ni ishyaka nuko mwarigize iry'Abahutu, ni ishyaka rya rubanda rugufi, kandi rubanda rugufi muracyabakandamije, muracyabasenyera. Ni biriya bintu banze gufata umuntu ukamusenyera utamuhaye ingurane, ukamuta ku gasi, ugashyiraho bariyeri yinjiriwe, ukamukupira amazi n'umuriro. Bya bintu byabaye Kangondo nibyo Abaparimehutu banze. Voilà, bana b'u Rwanda, mubyumve, mubyiteho. Cya kintu bya bintu bya Kangondo, mumenye ko ari byo Abaparimehutu banze, nta kindi banze. Kariya buriya buretwa. Kandi nk'uko babivuze ngo abazungu ngo baje bazanye uburetwa n'ikiboko na shiku na Abakayibanda nibo babyanze, baravuga bati: "No, abazungu ntibagomba gukubita Abanyarwanda." Voilà, banga shiku, banga ikiboko, banga uburetwa, banga agasuzuguro, banga iryo hohoterwa rya hato na hato, banga guheka umuntu atarwaye. Ni ibyo bintu banze, kandi mwarabigaruye mwangegeramo. Ubwo rero niba byanga rero ejo bundi, niba abaturage nibabyanga, muvuge ngo ni ingengabitekerezo ya Parmehutu. None se buriya nk'abaturage ba Kangondo, uretse ko mwabahamuye, bagiye mu muhanda bakigaragambya, bagakuraho iyo ngoma ya FPR, mwazavuga ngo ni Parmehutu? Abaturage muhora mukubitwa, muhora mukubita, nkambuye ibyabo, nta muturage uhinga ibintu bye, ibirayi muratwika, mukasuka mu myobo, muri cyo mukajugunya mu mihanda, abana ntawe ukivuga, abasore murafunga nta nicyo bagize bariya bo. Mbese nk'uriya nka ziriya ngira murimo mufunga ziriya za Mporiki, buriya nubwo kitabyaye, buriya umwana we niyigaragambya kera mu myaka izaza akavuga ati: "Papa mwamuhoye iki?" Muzavuga ngo ni ukubera iki? Si uko mwagiye muyobora bugoryi? Bari bana bakurira Kangondo bavuga bati: "Papa, ati jyewe wamimbona narasa umuntu wadusenyeye." Nk'umwana ukuze gutya, haba mwewe ko Abatutsi ko mwitegura jenoside, uko nababwiye, nuko mwebwe mukavuga ngo mukaje ngo yaga Abatutsi bakuru bano bigize Abatutsi cyane, bategura ubwicanyi bw'abatuye rwose. Ndabivugisha ukuri, ntabwo mbeshya. Nk'ibi bintu murimo muvuga koko, abo bana musenyera nibakurana umutima mubi, muzavuga ngo babize amashereka ya ba nyina koko? Bamwe batazi na ba nyina, ba nyina mwabafunze, abandi mugize gute? Nk'usenyeye umuntu nka kuriya, ukamwicira umubyeyi, umwana ise akagenda agiye ku kazi, ise umwana akajya ku kazi, yataha ise ntagaruke, ntamenye irengero rya se. Nk'umwana nakorana umujinya, muzavuga ngo byose mu mashereka ya nyina. Ariko ise mwamushyize hehe? Nka buriya umwana nabura se, ha wakigoryi we, iyo wigisha amacakubiri ari wowe, ukigisha ngo ngurica abantu, ukigisha ngo ikibazo, uravuga ngo abantu ngo za Parmehutu ngo n'ibiki byose ngo bice abantu, warangiza ugasoza ubwo kuri nawe uzica ba Nyesi n'aba Victoire. Ubwo se uba wakoze iki koko? Nk'ubwo urubyiruko rukumva, wumva rutagufata nk'ikigoryi, ahubwo kurusha umwe ngo ufata ngiye gufata nk'ikigoryi burundu. Umva, nta bwenge ufite. U Rwanda ruyobowe n'ibicucu. Ariko se tuzabivuga gute koko? Tuzabivuga gute? Byarigera icara nkarira, nkareba koko ntagira nkabiboroka byose mu mutwe wanjye, nkavuga nti simbyumve. Ikiganiro ngiye kubaha ni inyito ku muryango wa kise, ni intekerezo shingiro y'imiyoborere y'u Rwanda, intekerezo shingiro y'imiyoborere y'u Rwanda nyuma y'1994. Kugira ngo rero twumve iyo ntekerezo shingiro y'uburyo u Rwanda ruyoboweho, bisaba kujya mu mateka, Sha. kuko kugira ngo twumve no Amateka y'ubugoryi, igicucu, ibindi biriciro nabyo biraturamye, birimo bigenda bikoma amashyi, birebana biri ku matelefone, ngo byambaye imyenda ya FPR. Iyo myenda mwambaye ya FPR itaniye n'igabutega ry'Interahamwe. Ha, ariko se ko imbabazi mwabigoryi mwe by'Ibinyarwanda by'ibicucu, ko muba mu Burayi, mwari mwabona aya mashyaka yawe yambaye imyenda y'amashyaka cyangwa izo ngofero n'ibiki byose? Nese mu bihugu bya kane ibicucu bitagira amashyaka, wowe wakagoryi urimo muri Denmark, kankubaze wowe Olivier, ko ubu ngubu ko bari mu matora, y'amashyaka, barimo bagenda biyamamaza, bariya bose, amashyaka yose arimo biyamamaza, tuzatora ku itariki ya 1 z'ukwa 11, tuzatora indi guverinoma wenda iriho ishobora gusubiraho n'itsinda, cyangwa se yatsindwa hakajyaho indi y'indi coalition. Urumva wari wabona bagenda bambaye ibyo bigofero n'ibyenda by'amashyaka yabo? None se iyo mwambaye ibyo bya FPR, mukanirwa ngo FPR mu bihugu by'abandi bifite demokarasi, mwicaye hasi, babahaye sare rwose, nta n'umupolisi ubarinze, nta musirikare ubarinze, mwebwe mukambara ibyo bigoryi, ibyo bipfuye amaso by'amashyaka yanyu mu bihugu by'abandi, mwarangiza mukavuga ngo abazungu ngo nibo babashuka. Ah, ni abazungu ngo nibo ngo babazaniye amacakubiri. Nk'ubwo amacakubiri ntabwo muba muyazanye ahubwo mu bihugu byabo. Amadarapo mwakoze nyine ngo yihe mashyaka? Mwari mwabona amashyaka y'inaha ari kwiyamamaza agenda azunguza amadarapo mu mihanda? Bikoriki, bicucu. Wari wabona minisitiri Mette Frederiksen yambaye ibigofero bya social democrate? Ariko muri Denmark muraza mukazunguza nyine muri ibigoryi. Ariko si ibi ni iki koko? Hi, Abanyarwanda muri ibicucu. Umva, nzabisubiramo, nzajya no mu itaka, ijambo rya nyuma nzavuga nti: "Abanyarwanda muri ibigoryi." Nta nubwo nkivangura noneho, ni mwese ku murongo, ku murongo. Ubu nta muntu usenga, ntawe ngaburira, ntawe ugira gute, byose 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 byose. Abanyarwanda muri ibicucu ku murongo mwese, ntawe uvuyemo. Bimwe barabikubita bigaceceka, ibindi bakabitwara amasambu bigaceceka, ibindi bakabitwara ibiki byose bigaceceka, ibindi bikaza i Burayi ngo biza bikigamba kwica, ibindi bikajya muri Amerika bikigamba kwica, ibindi bikajya hehe bikigamba kwiba igihugu, ibindi bagafata igihugu bikakigurisha, ibindi kandi kera kabisa. Ibi ni iki koko? Ni aha biva. Bon, bagera rero uwitwa Sandrali, nari mwibagiwe Sandrali, 1955, yandika ngo umututsi arirata kandi yavukiye gutegeka. Nk'iyo bimariye iki u Rwanda abana kuko wabikishije ibintu bizima? Noneho witwa Maclean. Uri kuvugisha amacakubiri y'Abanyarwanda, warangiza ngo u Rwanda ngo ni twebwe ngo tube amacakubiri. Ibyo niba ari ibyo bintu noneho by'amateka, kuba ngo tubivuga amateka, ngo nawe uwigaruye cyakora abantu batari kubyumva, byose byambaye imyenda ngo FPR Inkotanyi ku murongo. Arewe, nk'ayo mafaranga mukoresha mugura ibyo byenda by'ubugoryi. N'impinduka RPF yazanye, izuba mwinjiye muri iyi mizi y'uko u Rwanda rwari rumeze. Oya, reka nkubaze wa kigoryi, ayo mafaranga mukoresha mudodesha ibyo byenda, b'abazungu mwayakoresha ibitaro, mukajya mwivuriza mu bitaro by'iwanyu aho kujya kwivuriza mu mahanga? Nk'uburiya bwana bw'ubusore burimo bujya gupfira hanze, ngo bwagiye kwivuza ngo hanze, ngo bwatanze amafaranga menshi, cyangwa se ngo ubundi bugakoresha ngo za fundraising, ngo bujye kwivuza ngo mu Buhinde. Ayo mafaranga mupfusha ubusa mwayubatsemo ibitaro bizima, mugashaka noneho abazungu bakajya baza kubavurira mu Rwanda, niba muri abaga, niba muzi ubwenge. Muri ibigoryi. Abo Bahinde bashobora kuza mu Rwanda mwabatumije, mwakora ibitaro byiza, bakaza namwe mukabakoresha, namwe mukabaha akabambwamwe. Ariko rwose bwishyize hejuru, akabonye amafaranga rwose barakaroga, akajya kwivuriza mu Buhinde, akajya muri Afurika y'Epfo, akajya hehe na hehe, akaza i Burayi kwivuza. Yewe data we, mwakwivurije mu Rwanda. Aya mafaranga mupfusha ubusa muza kuduhiga, amafaranga mupfusha ubusa mwicana, amafaranga mupfusha ubusa mukora uburaya, amafaranga mukunda muvuze he, mwakoze amashuri mazima cyangwa ibitaro bizima mu gihugu cyanyu. Mwabibwamo mwangegera muri bicucu, muri bicucu. Abanyarwanda muri bigoryi, muri bigoryi, umva, muri bicucu. Ako tudabivuga gute koko? Tuzabivugisha iki kugira ngo mubyumve neza? Nk'aya mafaranga mukoresha ngo muze gukorera ngo amashyaka, ngo FPR, ngo Geneve, ngo Rwanda Day, ngo ibiki n'ibiki, nuko mutakibikora, kwirirwa muhungeta abantu, muheresha indaya ku isi yose zuzuye ibintu byose, ngo za Miss, mugakoresha amafaranga atabarika n'iki byose, aho mwishyura ngo baje kwita ingagi amazina. Ayo mafaranga mwari bose bitara mwambamwe mukivuza mu bihugu byanyu. Ariko ubugoryi abirabura, ubugoryi, Imana iyo ituremye ikatugira ibikara, iduha n'imitima n'ubwonko bw'umukara, n'imitima y'imikara gusa, nta kindi. Ibintu byose ni imikara, n'uruhu n'imitima n'iki byose ni imikara. Nta bwenge abirabura tugira habe namba. Abazungu, ejo bundi wari wicaye wa kigoryi wenda cya kigoryi ngo ni nyiramongi, cya kiraya. Abazungu bavuye i Burayi bose ngo baje kwita ingagi amazina, ha, ingagi z'u Rwanda. Mwahuriye nyine, cogamu cogamu rwose. None uri kuvuga ngo abazungu ngo nibo babatandukanyije, mubaha igihugu mukakibahereza mu ntoki, mukabaha akado, mwarangiza ngo nibo babatandukanyije. Nese baza kwiteganya amazina, mugafata ngo ba Drogba bo muri Cote d'Ivoire, bande bose ngo nibo baza kwiteganya amazina. Yewe data we, mwarangiza ngo abanyamahanga, ngo abazungu ngo nibo babatandukanye, ngo nibo babatandukanyije. Mwinze ryari mwabicucu? Mwinze ryari? Drogba rwose niba bazi kwita amazina, maze umukobwa mukamutunarika ubuzuru n'ububuno we n'ubunwa n'ubuki bwose bugapasuka, bwarangiza bukishyira hejuru ngo u Rwanda rwateye imbere. Ha? None iyi nyana y'imbwa nayo ngo ni Bizimana irimo ivuga ngo abazungu ngo nibo bazanye amantuza, amacakubiri mu Banyarwanda. Ubutaka bwiza bwose bufite kubera abazungu mwarabubahaye, barabwihaye se? Bigeze baza barasa umuntu batwara ubutaka bwe? Ntabwo ari mwica abaturage bagenzi banyu, baturanyi, mukabica, ubutaka bwabo bukabuha abazungu bakabuhinga. Ishyamba rya Nyungwe ntabwo mwarigurishije? Ahantu heza hose ntabwo abazungu bahajyanye? None se muzavuga ngo baje kubatanya? Hariya mu birunga hose abazungu barahafite, Abanyamerika n'abaki bose n'Abashinwa nibo bafite u Rwanda. None ngo iki kigoryi iki kimara ngo abazungu ngo nibo babatanye, ngo nibo baje kubatanya. None se babatangije murabimenya ko babatandukanyije? Noneho namwe murimenya? Ha? Igihugu u Rwanda rwabaye inzira ijya muri Kongo. Mwica Abakongore, mwica Abanyarwanda bagenzi banyu, murabarangiza. Abatutsi murabamaze bose, barashize, nta Mututsi muzima ugisigaye. Abahutu murabamaze, Abatwa bose barashize, Abatwa nta kiriho. None ngo abazungu nibo babateranya? Babateranya se gute? Abazungu nibo bakubwiye kujya muri kuvuga ubugoryi muri Geneve? Karekeraho ibicucu. Kuki u Rwanda ruyobowe n'ibigoryi koko? Ariko mana, waciye inkoni zamba kabisa. Gusa ndumva iyi ndirimbo, none ntumva iyihe kugira ngo ntuzi iyi nabyo mu mashyamba ya Kongo birimo bishwana by'ibicucu. FLN ngose uriya ni Umuhutu, ni Umukiga, ni Umunyanduga, byagize bikavuga ngo Nyirakazigaba, ngo tuzane ngo amacakubiri ngo mu Banyarwanda, ngo Kiganduga. Kandi byarangiza bikabyivugira ko ngo byapfuye ngo Kiganduga ngo mu mashyamba ya Kongo. Ese mwajya ngo mbabwire ngo utari kubita ibigoryi? Hi Bizimana, wowe sha nzakumanukura. Buretse amateka yose ndayazi. Abarimu bajya kwigisha muri primaire, warangiza nyuma y'94 ukabicisha hose, n'amazina yabo ndayazi, ukabicisha kubera ko ngo kubera ko bakwigishaga ntufate, ukabibaziza abo wicishije bose, n'umugore wawe ukuntu yakwana w'umutukazi, na nyoko ukuntu yapfuye, byose ndabizi. None uri ikigoryi wakuranye ubumara, wakuranye umushiha. Erega ubundi u Rwanda ruyobowe n'abantu bakuriye mu butindi. Afata ikibazo, urubyiruko, ikintu muzaca mu Rwanda cya mbere, muzaca ubukene, kuko izi ngegera zikurira mu ngo z'abatindi nizo iyo zibonye ubutegetsi ziyobora nabi. Namwe muzirinde ko ingo zanyu zikurira mu butindi, kuko iyo ubyaye umwana mu butindi akurana umushiha n'ibi bikorwa byose mubona, ibya Bizimana, ibya Kabarebe, ibya Kagame n'ibya byose, na ziriya ngegera na ziriya ngegera za Kasuku, na ziriya ngegera za Mporiki n'abandi bose, aba ari ubugegera. Na bariya mubona ngo ba Nduhungire ngo babaga mu bategetsi, na bariya byo kwa Sekarije, nubwo basi babaga ari abategetsi, ariko ibyana byabo byabaga byarezwe n'abayaya n'ababoyi mu bikari, abayaya babirongora, babisukaho babinywera amata, bagira gute, niko byagenze. Hafete nta burere babonye, nta namba. Twebwe rero twabonye uburere, tubona n'umuco nyarwanda, twiga no kurwana. Hey, kwirwanaho turabyiga, dukura dufunze ingumi, nta muntu ushobora kutuvogera, nta muntu ushobora kurenga umurongo w'uburenganzira bwawe. No, umuntu arwana ku burenganzira bwe mpaka apfuye, ashyize mu mwuka. Banyarwanda rero, ubwoko bwanyu buzashira, bwaba Abatutsi buzashira nimutareba nabi, nimutareba neza. Ndababwiza ukuri, abo izi ngegera ziri hejuru, njye simbita abavantara, simbita biki n'ibiki, simbita basope, simbita ibiki n'ibiki. Ndababwira nti izi ngegera, ibigoryi, abicanyi, nimutareba nabi ubwoko bw'Abatutsi buzashira, ubwoko bw'Abahutu buzashira, ubwoko bw'Abatwa buzashira, Abanyarwanda mwese muzashira. Ndababwiza ukuri rwose. Mutabazi ndaragura, simvura nyamunsi. Nyamunsi iyo yaje irakujyana iyo utarebye neza. Ndaragura, simvura nyamunsi. Ndabaraguriye, nimureba nabi ubwoko bw'Abatutsi buzashira, bwo rwose bigeze ku musozo. Nta Mututsi muzima ugisigaye, hasigaye biriya bisaza by'ibigoryi byose bya Bizimana n'ibimara byose bisigaye, n'iyo bisigaye. Abana b'Abatutsi barashize bazima, barimo bashira, barimo babaha uburozi. Bariya bacuruzi, bariya baherutse gupfa, bariya bose barimo bafunga, babakira amajosi, bariya bose bigira ubumoderi bigatangira gushikora, buriya bwose barimo bafunga bwa niba ari Prince Kids, niba ari ibiki n'ibiki. Abana bose abana b'Abatutsi bazima, bariya ba Bahati, ba Kizito, bariya basore bose ba Ntamuhanga, abana b'Abatutsi bari bazima. Bose rero barenda gushira, hazasigara ubwoko bw'ibigoryi, ibigoryi gusa bibyara ibindi bigoryi bimara abazima. Urumva n'Abahutu rero mwebwe, ndako mwebwe cyane ngo nibwo mbabwira byinshi murabyibonera. Abatarishwe, abaticwa ni FPR, bishwe n'inzoga, bishwe n'ibitsina, bishwe n'ibiryo, niko bimeze. Mbihorere, ntakore nabagira ntize ko umutungo, reka njye kwiryamira ha. Murakoze cyane banyamuryango. Abo bose Ruganzu abamarira ku icumu. Abamarira ku icumu. Kirazira kwenda kurandura. Ko kwihitiramo abayobozi, kandi byange bikunde tuzatsinda. Ntibazi bene se abahinzi bagomba kumenya ko muri iyi nkubiri turimo gushimangira repubulika na demokarasi isesuye. Rubanda nyamwinshi aribo batanga ubutegetsi biciye mu matora azira uburyarya. Ikigaragaza demokarasi nayo si amasasu, si uburiganya. Abayobozi abaturage bashaka babagaragariza mu matora asesuye azira uburyarya. Ni musabe amatora rero. Nihatorwa Umuhutu, twemera tuyobore. Nihatorwa Umututsi, twemera tuyobore. Nihatorwa Umutwa, twemera tuyobore. Twemera tuyobore. U Rwanda ni urwacu ko turi batatu, twese ntawe usumbuye. Utaba ndaragura simbura nyamunsi. Oya, kuragura turabizi rwose. Nta n'umukingo mbazi, ahubwo muzakurikiza ibyo mbabwira gusa. Hamagara rwose bene se bahinzi baze bihuse. Yewe, birabumva, birabumva. Turi rwose turakumva, turakumva, turakumva eee. Tugiye demokarasi isesuye izira uburyarya, demokarasi izira amasasu, demokarasi izira amacenga, maze rubanda nyamwinshi tubone urubuga rwo kwihitiramo abayobozi, kandi byange bikunde tuzatsinda. Hey! Demokarasi isesuye izira uburyarya, demokarasi izira amasasu, demokarasi izira amacenga, maze rubanda nyamwinshi tubone urubuga rwo kwihitiramo abayobozi, kandi byange bikunde tuzatsinda. Nubwo hashize imyaka 500, bizemera, bizashira, bizashira. Ikindi ni uko igihugu barimo bakigurisha, abazungu bazaba baragitwaye. Ikibazo mfite gihari, kandi barangiza bakavuga ngo nibo babateranye. Banyarwanda, rubyiruko, muharanire kuzihitiramo abayobozi uyoborwa n'umuntu witoreye, wihitiyemo, apana guterereza ingegera bakateka hariya ngo. Rwo kwihitiramo abayobozi, kandi byange bikunde tuzatsinda.